ndabibabwiye kandi ongera mbisubiremo. Nabwiye ngo ijwi muri bike mbivuze nkanjye jyewe Superman. Nubwo nari ikintu na kimwe cy'iterambere mu mupira w'amaguru Masudi Juma agejeje kuri Bugesera. Ukabona hari intambwe avanyeho Bugesera akayigeza ku yindi muzanga ntibishoboka. Ara n'amafaranga nyine nyine ntibishoboka ntibinabaho. Ntibishoboka ntibinabaho. Masudi kuko mu batoza batazi gutoza ba mbere muri East Africa Masudi Juma barimo uko niko kuri ariko baguhaye Simba unaniwe kwitwariramo igikombe na kimwe irimo abakinnyi nka bariya aho yarari muri Bukavu Dawa aho yaragejeje Bukavu Dawa murahareba statistique ziba zibigaragaza abantu benshi bamwibeshyo babonye twari igikombe muri Rayon Sports se ko nanjye nshobora kwitoza bitewe n'aba forever agarra hariya haruguru ya gukomera amashyi abakinnyi namwe ubwabo babitanga biterwa n'ukuntu abantu babafana n'abafana babari inyuma n'ikipe utozi yariyo n'abantu baba ubu nagarra muri stade bavuga bati Superman agenewe umutoza wa Rayon forever akubita amashyi hejuru abandi bakoma amashyi n'abakinnyi icyo gihe rero yari ifite byananira na se bite icyo gihe rero abantu benshi bamwibeshyaho bati uyu ni umutoza ariko ndakubwiza ukuri ndavuga ngo ntacyo dupfa n'ijwi ryanjye ndabizi ko rimugeraho n'abandi rirabageraho ariko ndabivuze nkanjye Superman kuko umupira w'amaguru ndawuzi nzi umutoza ushoboye n'udashoboye kuki se cyagihe igihe FC Leopards yo muri Kenya igihe yari igiye gutwara Kasambungu ntabwo Kasambungu ari giye umutwaye muri FC Leopards niwe wikoreye iriya diri niwe wayidiringi kuki se bambajije bwa nyuma turamuvuga iki nkahita mbabwira nti uyu ni umutoza ntabwo nkubeshya nabwira uriya mugabo president wa FC Leopards nabwira nti hapo umecukua kocha intu ni umutoza kuko umutoza ubureye ibikorwa byo byigaragaza pana ibyo kubeshya beshya bya bindi by'ubuswa iri gusabwa ubunyamujyi umuntu agacanga kugira ngo arebe imibereho ariko wapi nta mitoreze ya Masudi rwose Bugesera aho ngaho yakinye umukino wo gusubira inyuma rwose uzi ibyo bita defending game nibyo Bugesera yakinye aho kugira ngo batakinge bashankerize rita.